cyubahiro Musenyeri umwepiskopi wa diyoseze ya Nyundo, nyakubahwa muyobozi w'ingabo mu karere ka Karongi, mu karere ka Nyamasheke, mu karere ka Rutsiro ndetse no mu karere ka Ngororero, banyakubahwa mwese mu byubahiro byanyu uko bitandukanye, bakristu bavandimwe, mbaje kubaramutsa mbifuriza amahoro ya Kristu. Muraho neza. Uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo bikomeye hano mu Mirambo, ariko cyane cyane mu karere ka Karongi hose. Turishimira uyu munsi twizihiza yubire y'imyaka 75 paruwase ya Mirambo imaze ishinzwe. Uyu munsi rero akaba ari umunsi ukomeye ku bateraniye aha ngaha bose, ndetse n'abatashoboye kuhateranira cyangwa se n'abatashoboye kuhagera ariko babyifuzaga, ariko nabo tubifurije umunsi mwiza n'isabukuru nziza. Uyu munsi rero ni umunsi wo kugira ngo twese nk'abakristo ndetse n'abandi bose duteraniye aha twibuke ibyiza ibikorwa by'indashyikirwa byagezweho muri iyi paruwasi, ariko ube ari n'umunsi wo gutekereza ibindi twakora kuko biracyahari byinshi, ndetse no gufata ingamba zo gukomeza kubungabunga ibyagezweho. Uyu munsi rero nyiricyubahiro Musenyeri, turishimira cyane ibikorwa by'indashyikirwa bimaze kugerwaho ku bufatanye bwa Leta yacu y'u Rwanda na Kiliziya Gatulika, ariko by'umwihariko mu karere ka Karongi. Natwe turishimira ibikorwa byinshi byiza dukomeje gufatanya na Kiliziya Gatulika. Muri ibyo bikorwa hari ibyo twagarukaho, hari ibikorwa bitandukanye byo mu burezi, hari ibikorwa bitandukanye byo mu mibereho myiza biteza abaturage imbere mu mibereho yabo ya buri munsi, ariko nanone hari no ibikorwa byo mu buzima twagezeho dufatanije. Ibyo byose tukaba tubisimira cyane Kiliziya Gatulika. Uyu munsi rero twizihiza yubire y'imyaka 75 ni umunsi ukomeye wo kugira ngo twongere tugire nibyo dusaba, kuko twavuze ibyagezweho ndetse tunasaba ko byakomeza kubungabungwa, ndetse no gutekereza ibitarashoboye kugerwaho kugira ngo dufatanye byose bigerweho. Icyo uyu munsi dusaba abateraniye aha no gukomeza ubufatanye, kuko nidukomeza ubufatanye tuzagera kuri byinshi kandi byiza. Turasaba yuko abakristo bakomeza kugira uruhare mu kwiteza imbere, mu kurinda ubuzima bwabo, bishyura mituelle de santé, ndetse bizigamira muri ejo heza, birinda ko abana bagwingira cyangwa se imirire mibi, ariko bazirikana yuko umwana iyo atangiye arerwa neza akura neza akaba akagirira akamaro umuryango, akagirira akamaro Kiliziya, ariko akagirira akamaro n'igihugu. Muze rero twese dufatanye kugira ngo dukomeze kubungabunga abana ubuzima bwabo, ndetse turwanye igwingira rwose kugira ngo rishobore gucika muri aka karere kacu ka Karongi. Ikindi tubasaba nk'abakristu, kuko tuzi neza ko umukristu n'utera ikirenge mu cya Kristu, n'ufite urukundo, n'ugaragaza imirimo, n'uwera imbuto. Rero mu rugo rw'abakristu cyangwa se abandi bafite imyemerere yacu uko itandukanye, yaba abasilamu ndetse no mu yandi matorero, rwose duharanire yuko mu miryango yacu nta makimbirane yabamo. Kuko iyo mu rugo haramwo amakimbirane, niho usanga babana bagira imirire mibi, niho usanga babana batajya ku ishuri, niho usanga ibibazo bitandukanye. Rero nkuko dukomeza gufatanya muri byinshi, mureke dufatanye kugira ngo
roho nzima ikomeze iture mu mubiri muzima. Nyiricyubahiro Musenyeri, mbere yuko soza nagira ngo nongere mbashimire cyane kuri uyu munsi uburyo uteguye. Munyemerere dushimire buri wese wabigizemo uruhare. Haraba turirimbiye ndavuga korali, haraba tubyiniye, hari imivugo hose twagiye tukuramo ubuhamya, twakuyemo amasomo atwigisha, kandi ibyagarutsweho nuko twese tugomba kugenda mu murongo wa Kristo kugira ngo dukomeze tube abanyarwanda koko bazima, dukomeze twubake umuryango nyarwanda ushoboye, uteye imbere kandi utekanye. Turabashimiye cyane rero kandi buri muntu wese witabiriye ibi birori by'uyu munsi kugira ngo bishobore kugenda neza, turamushimiye. Turagira ngo rero tubifurize mwese umugisha w'Imana, tubifurize amahoro, mukomeze kugira yubire nziza, amahoro y'Imana aganze muri twe. Murakoze cyane. Arakoze umuyobozi w'akarere ka